ikiganza marumbo usanga itanyumva ubugamo bw'umugaru mutango kugenza abayubaha. Haleluya, haleluya, amen. Umugore witwa Hana wewe yayihendaheneye mu mutima, ngo ayingingira mu mutima, abantu bamwitegereza bakavuga ati uyu mugore iminwa iranyeganyega gusa ijwi n'irisohoka, ibintu bimeze ariko Hana ikigeragezo cyari kimwigishije guhendahenda iki Imana. Yesu ashimwe cyane. Ni umuntu afite ukuntu ayihendahenda. Hari ukuntu urazamo n'abantu basirimba hano mu gitondo, byari usirimba ariko ayihenda. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana yacu tugirire neza. Ababwira ngo nimukomeze muvuge ishobora kuba yagize ite yasinziriye, ariko dushimiye Imana yacu mwayimereye icyubahiro. Niba ntacyo bitwaye ukayikomera amashyi. Amen. Imana yacu ntabwo isinzira, ihora iri tayari. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Niba mu maso yayo ari kubakiranutsi n'amatwi yacu iri ku byo bagize bate. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Niba ngo nta rindi shyanga rifite Imana imeze nk'Imana twigize dute twirinde. Amen, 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 amen. Imana ishimwe cyane. Kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Amina, amen, amen. Hanyuma ngo barangije barakotora, ngo rero migenzo y'abahanuzi ba Bayali ngo bicebesha ibyuma baritemagura, ngo imishori y'amaraso igira ite iratemba. Ariko mw'abantu, haleluya, amen, amen. Muri ryaranye ngo tuzamuya maboko yacu hejuru cyane dushimira Imana ishobora byose, tuyirimbire indirimbo nshya tuyirane mu rusengero rwayo rwera. Haleluya. Imana ishatse atari na rimwe byo mu rusengero. Ndabwira abantu nkababwira ukuntu Dawidi yajyaga yiha icyubahiro. Dawidi we ntiyarimbwiraga ngo bazabivuge mu rusengero. Dawidi ntabwo yarimbwiraga ngo bazabivuge mu cyumba cy'amasengesho. Iyo yagendaga akibuka iminsi ya kera, yaba ari mu muhanda, yaba ari no kurya, yaba yicaranye n'abakomeye, ngo ahita yihereza iki? Yesu nashimwe cyane. Yaba umumotari amuhetse ati ndagushimiye. Mugore we yigeze amuseka, Mikali ngo aramuseka ngo nakubonye uyu munsi ngo wakoze iby'abapfapfa. Ubona umuntu w'umwami n'icyubahiro ufite ukajya ubyinana n'abantu, noneho umwitero ukanabera kuba arimo kwe. Umva kandi Dawidi yamubwiye, baracyari kumwe muvuge ngo katubwiye. Abakristo nkababwire se, nkababwire. Amen, amen. Yaramubwira ngo umva Mikali we, ibyo uvuga ngo ni ukwisuzugura, nabyiniye Imana data wa twese yakuye sa ku ngoma irangije irangiye. Haleluya, amen. Imana ishimwe cyane kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Aba bahanuzi bategereza ko Bayali bumva baraheba. Reka babwire bene data muvane amaso ku bindi bintu byose, mwiringire Imana, mwigire ikikora ikagitewe ikagikomeza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Ariko iyo umuhanuzi w'Uwiteka, Imana ishimwe cyane. Amen, amen, amen. Ngo ageze isaha zo gutanga igitambo cyane mu goroba. Amen, amen. Warangije abwira abantu aravuga ngo ni munyege. Ariko mbabare ukore kuri mugenzi wawe, umuntu ushobora kuba yisinziriye gusa atavuga ngo nafashijwe. Yesu ashimwe cyane. Abwira abantu ngo nimugire mute munyege. Abantu bagira bate baramwegera. Bamaze kumwegera ngo Eliya
ngo asana igicaniro cy'Uwiteka ngo cyari cyaragize gite cyari cyarasenye n'amasengesho najwi ry'Imana ryari ricyumvikana hehe muri Israeli. Imana yacu tugirire neza. Ngo arangije ngo acyubakisha amabuye 12 bisobanura ibyago 12 ya Israeli. Amen. Amen. Niyo mpamvu tujya turirimba tukavuga ngo ibyo Imana yakoze nibyo byari bikomeye n'ibisigaye Imana izagira ite kandi iyo duhagaze muri ayo magambo tugasenga tuba twumva dufite Imana icyizere. Yesu ashimwe cyane. Tukavuga ngo ibyo yakoze mu gihe cyataha bitwereka ko Imana ishobora byose. N'ibigezemo ntabwo bigira bite binkana kuko yakoze bibiri izakorana bindi. Yesu ashimwe cyane. Amen. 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 Arangije ngo Eliya arangije kubaka igicaniro cy'Uwiteka azana ya mfizi yagira ate ayishyiraho. Amen. Amen. Arangije arababwira ati murabona hari umuriro urimo ati ntaho. Buriya rero hari abantu tunabana no mu rusengero batajya bemera ibitangaza by'iki by'Imana. Babivuga ku munogoza akavuga turabizi n'ibintu bishobora byose. Bakumva igitangaza Imana yakoze ngo yakase muri yango nibyo. Muri yase ngo birashoboka. Ariko Imana ishobora bishoboka mu bihe. Amen. Amen. Hanyuma Eliya arababwira ngo nimuzane ibibindi 4 by'amazi. Bazanye ibibindi 4. Muri Bibiliya yaravuga ngo ni inkanga. Barangije birimo amazi yuzuye ngo asukaho. Arababwira ngo nimwongere muzane izindi. Yego. Nazagira ate asukaho. Arababwira ngo mwongere muzane izindi ntambwe enye. Ziya inshuro ya gatatu asukaho. Amaze gusukaho ngo byose biratota. Ngwere yacukuye n'umufurege cyangwa se uruhavu. Ngo amazi yuzuramo n'inkwi ziratota byose. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Gira mugenzi wawe ngo ntibakitiranye Imana yacu irashoboye. Ntibakitiranye Imana yacu igizite irashoboye. Arangije Eliya aravuga ati nimubona ko byatose. Bahanuzi babaye ati turabibona byatose. Ati wowe Uwiteka wawe ujye uzana. Ati na umuriro nuza ukabitwika. Turebe. Ariko batemera Imana izagira ite? Yesu ashimwe cyane. Ngo arangije Eliya umuhanuzi w'Uwiteka. Imana ishimwe cyane. Amen. Amen. Arangije ayicira bugufi. Amen. Ayicira bugufi. Arangije arayiheza. Aravuga ngo Mana ya Isaka, Mana ya Aburahamu, Mana ya Yakobo. Amen. Amen. Musanzwe nguzi uri Imana yacu bwite. Uri umurengezi. Amen. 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 Aravuga ngo nge nsanzwe ngusobanukiwe. Amen. Haleluya. Amen. Aravuga ngo ariko nyemerera uyu munsi kuri uyu musozi wiyerekane n'abahanuzi ba Bayali bakuru bareke kukwitiranya n'Abisirayeli baheze mu rungabanga bamenye ko Uwiteka Imana. Yesu ashimwe cyane. Imana iramwumvira avuga ati Eliya mugaragu wawe. Yesu ashimwe cyane. Humura nakumvise. Haleluya. Amen. Nakumvise mwana wawe. Imana ishimwe cyane. Yesu we. Ijuru rikinguke muri we. Haleluya. Rikinguke muri iri terano mwiza ryawe. Imana ishimwe cyane. Imana itimwumvira imanura. Ngo umuriro urangije utwika inkwi, utwika igitambo, ngo ivu riba ryinshi, ivu naryo n'umukungugu bikamya by'amazi. Amen. Abantu baba yarimo n'amazi bakaba barakiriye. Muri njyana n'avuga ngo nimuze murebe Imana y'igitangaza. Haleluya. Imana ishimwe. Vuga ati n'ibiki turimo tureba n'Imana yabigaragaje. Sasa bizace. Amen. Abaririmbyi b'Ikigali baririmbye neza. Baririmbye ndafashwa. Baravuga ngo icyo gihe n'abasaza bashaje cyane. Ngo bari bazi
byanditswe. Amen. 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 Abantu bita bakore kukamu. Ubwira Imana ntabwo. Abantu bita bakore. Imana ntabwo. Maze nza. Abantu bose. Imana ntabwo. Maze nza. Abantu bose bazaze ku. Amen. Imana nashoje yo gusenga. Amen. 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 Brilhante ndabona ngo Yesu wangize kumva niwe. Kandi byose byose niwe wangize. Kuna Yesu tu. Muri brilhante ndabona ngo gatatu. Sangesiki na Yesu tukizete haleluya Mungu tuzaje mwisho tuzaje mwisho kandi Mungu atinya kujya mwisho ahubwo mujye mwumva mufite umunezero. Amen. Uriya mwisi tukadusaza ukavuga ngo dore ntangiye kumenya imvi ngejeje muri 40 ibaye 42 iyo biragenda izamuka ndimo na sawa ariko nitugerayo umuvuge ngo nitugerayo. Haleluya. Amen. Waba wabagapfa ntabwo sawa. Amen. Muri ndarane ngo nitumara kwambuka Yorodani tuzikara dusoroni muto tuzaziga nta kibazo kuko tuzaba ngo Yesu ngo azatumurika. Amen. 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 Ari ndirimbo Imana yateguye. Kandi iyo ndirimbo yayiteguye kuzaririmbira umugeni wa Kristo. Abamarayika bafite amatsiko yo kubona umugeni bakabona Imana iririmba. Reka Imana n'inyacyubahiro. Haleluya. Haleluya. Aravuga ngo nizaririmba base ntabwo bivuze. Aravuga ngo nizaririmba tenor ntabwo bivuze. Ariko agenda avuga ngo ari kwicyoza. Kuko Imana izatubite. Amen. Ngabo ngiro muri iyo cyo. Haleluya. Wikomera abashimwe. Yesu Imana yacu ikomeze guhabwa icyubahiro nimunyemerere muri iri teraniro niba hari umuntu ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ari ubwa mbere azamura ikiganza tumusengere by'umwihariko nawe mve mu rungabangabo ave mu migambi ya Satani ahubere mu mugambi w'iki Imana. Urahari muzamure ikiganza tumusengere by'umwihariko Imana iguhe umugisha mukomere Imana amashyi menshi. Imana iguhereze umugisha niba nawe hari n'urwane izo mbaraga n'urwane nazo zikubuza ngo ntuzamure ikiganza izo zirwanya zibwira ati mwatsinzwe ahubwo zizamure ubuzima. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha. Haleluya. Yesu namwakiriye yewe nari umusitari n'ababuhanya ingaruka nari narahenga mwigere nawe irimo n'umuryango ariko Yesu yarapengabuye neza ashira cyane. Aho twatse bavuga ngo barahaciye ni mukinge ubu dusigaye tuwacu bavuga ngo pastor azigate arahaciye neza. Tawe ikiganza gusenga Imana. Tomara kati kuzikamera zikubwira ngo baje kukureba nawe kureba. Ase bitwara cyangwa natwe twaranaki. Gusa ko ntadiriso. Naso n'imfituretse izigahazane zaganira kabusa. Uwa musaba
Bagaimana abantu bafite kamera bashaka ba murambi berekeraho